mumutima wawe ukomeretse mamarira yawo nyashyire kure yawo ibi uremereye byose ubinzanire iri jwi umva ni rya Yesu ashaka umutima wawe uko umeze kose awogesha amaraso aho muri nguma awogesha amaraso aho muri nguma igihe uzazira hashize amezi 10 yikoze urebye wakoze cyane muri 2020 2021 nari mumeze umera nkaho ucitse intege uhita usohora indirimbo yitwa umunyabwenge tubwire ho gato ku rugendo rwawe rw'umuziki tubwire n'ikintu cyakubangamiye cyangwa cyaguteye ubwoba gituma ugenda gake mo nta byanteye ubwoba byari bihari ahubwo nuko nari ndi mu masomo mbanza gutuzaho gakeya nsa nurangiza amasomo kuko kubihuza rimwe na rimwe abanyeshuri umuntu aba yarabatarabona akazi ariko nyuma yaho nsoreje amasomo nsa n'uwasubukuye abantu bagiye kumbona cyane rwose kubona cyane okay uyu muziki ubona byoroshye kuba wawukora uri umusore ko hari abakobwa benshi bagukunda hari ababikubwira hari abafana kumenya gutandukanya umukunzi n'umufana n'uri bukunde biragoye ubona byoroshye gutereta uri umuhanzi uri n'umusore mwiza bo wenda gutereta ni bya rusange twese bitubaho ariko burya iyo umuntu asenga agira umurongo agendamo w'Imana ntago ibintu byose ubikora kuko ubitekereje cyangwa kubishaka ahubwo ubikora ku gihe cyageze ntago nakubajije ahantu usengera nubwo ntakunze kubibaza nta nubwo iki kingana n'ikidini mbabarire usengera hehe ndi umukristo wo muri ADEPR asengera mu Kiyovu none ubwo umukristo wo muri ADEPR wakunda ubwo bumeze gute ibijyanye n'amajipo n'imyambarire n'imisokoreze abantu bakunze kubitindaho cyane ariko ku ruhande rwanjye bo sindi uvuge ngo ngiye nabikora gutya ariko ku inama nagira nk'umuntu mugenzi wanjye ndaba umwa ADEPR nuko burya iyo wakunze umuntu umutima wawe wumva wa mukunze icya kabiri akijijwe ibindi mba numva kwaba ari ukuruhanya waba uri kurushya umutima wawe ugora kandi wakunze kandi nakijijwe ntuzajyana mu ijuru kuko abantu bakijijwe ntabwo baba muri ADEPR gusa Emma wakubaza ngo message utanga mu ijambo rimwe mu ndirimbo Imana iguha wavuga ko wavuga iyihe jambo message ntanga ni ukubwira abantu Yesu kubwira abantu ko Yesu ari ukiza Yesu ari we byose Yesu bakwiye kumwakira mu buzima bwabo ibindi byose twajyamo tudafite Yesu cyangwa se byose twavuga Yesu atabanje imbere hari umwe wavuze ngo ni nko kubanza amazeru ugaherutsa rimwe ariko urumva iyo ubanje rimwe kongera amazeru yose wagira washyiraho agira agaciro urebye iterambere turimo urwo rubyiruko uburyo ruri kwambara ahantu turi kujya na uri umujene urubyiruko uhuye n'Imana ikakubwira ngo mbwira icyifuzo cyo ku rubyiruko wayibwira iki icyifuzo nasabira urubyiruko cyangwa se nakwereka Imana ku rubyiruko ni ukugira ngo Imana iyihishure urubyiruko cyane ruhabwa agakiza kanyako nicyo kintu nasaba Imana kuko urubyiruko ni imbaraga zikomeye umuntu w'urubyiruko abasha gukora ikintu cyose atekereje cyangwa ashaka kuvuga ngo iyo aba ari mu gakiza rero yakora byinshi cyane indirimbo bazisange hehe yaba umunyabwenge yaba mpa byose yakunzwe n'abantu benshi bazisange bazibona kuri channel ya YouTube nkoresha banditsemo rwibutso Emma bahita bazibona zose nizo za wambare igihe uzazira n'izindi ngiye gukora mu minsi iri imbere bazagenda bazibonaho tugiye kongera twongere dutegereze umwaka cyangwa amezi 10 oya mu minsi mike rwose ntabwo ndi buvuga igihe ariko muri ukwezi turimo nzi ko hari indirimbo izajya hanze urutishimi ni byose